Munsi we ni muremure. Ejo naraburaye, uyu munsi ndi buburare nabwo se? Reka reka, ntabwo naburara kabiri ndi umuntu muzima ufite ubwenge. Reka nze nshake umuntu mfatiraho free, kandi ntari buncike, agomba kunyishyura. Urimo satani. Kwanza ndahera kuri uriya ntikancike, ntibishoboka. Turashize. I don't want peace. I want problem. Ese wowe kunangira ufite ikihe kibazo? Nta mafaranga yanjye. Amafaranga noneho naragenze ndabona amafaranga yasongeye ngo ufitiye ideni. Nta mafaranga yanjye mwana se, ntabwo ugiko twari turaranye nkataha utanyishyuriye. Sasa si useme. Oya, mlete tuone. Ngo habaye ngiki? Mbere mwana, nakubwiye ngo twararanye nagiye utanyishyuye, ntabwo ubyibuka se? Twaraye he? Mu mwobo ku buriri aho barara abana. Ngo twararanye jye nawe? Oya, njye n'ubuhetse, njye nawe nyine. Reka mbwire satani. Uzagenda ubaza, ubaririza, ubaririza. Noneho ngewe n'ikimenyimenyi ndacyari n'isugi, urumva? Nta muntu n'umwe ndararana nawe, n'ibyo ngibyo uri kumbwira ntabyo nzi. Urampa amafaranga yanjye cyangwa ntayo? Ahubwo noneho bigeze ntabwo ari ukukwinginga, si ukugusaba, mpereza, gira vuba. Turashize. Njyewe ngufite amafaranga? Urayampa ntayo? Ntayo nguha. Ntayo. Ndayaguha niba ndekura. Ako se wa mukobwa we, ubundi tuvugane dusubire ibintu. Reka runyaka amafaranga, nta kintu wankorera. Ubundi amafaranga uri kunyaka nanga? Nange se undi utakujijisha n'100,000, ntabwo ubizi se? Gira vuba mwana, mpereza, ureke kunyereza, nifite byinshi byo gukora. Wahinze se? Wavomye se? Remove. Wangaburiye se? Muri make wankorera? Wowe gahingisha amenyo we, nakubwiye mpereza amafaranga, mpereza kandi nigendere rwose. Ntayo ndi buguhe, ndayaguha wowe neza telefone yawe nyaguhe. Ase reka igihe utagira itangiriro watabiwe, ubundi urampa amafaranga cyangwa ntabwo uyampa? Nakubwiye ngo mu matelefone yawe nkwishyure, shyiramo simukadi nkwishyure. Uragenda utanyishyuye, amaguru ndayaca. Weza niyo telefone nkwereka ukuntu tubigenza, urumva? Fatwa nyine, fatwa. I don't want peace. Eh boss, aka gatelefone hama ngahe? Urashaka ngahe se? Ni 5000 yonyine. Ndaguha 100. 100? Eh. N'ubundi yame, n'ubundi nsanzwe nifitiye akabazo. Karakora, kameze neza, nta kibazo na kimwe gafite. Noneho n'ikimenyimenyi gahamagara muri Australia, muri Ogoloria, muri Sabalariya na muri Egereste, hose karahahamagara. Noneho n'ikimenyimenyi iyi telefone niyo waba udafite amayinite iraguhamagarira. Iyi telefone ntisaba mega, ubwayo iba yifitiye mega, gigabyte 600,000 ku munsi. Ubundi ubusanzwe ukwezi bifite miliyoni ya gigabyte. 100,000 nta kibazo, wowe yama. Ubu ni kazima kenshi ntari. Ni kazima, karinjiza. Uhamagaye muri Amerika banyitaba. Bakwitaba, ni kazima, nta kibazo na kimwe gafite. Sawa, reka nyweshe naribe. I don't want peace. I want N'ubundi problems. nabyishyura Always. nshobora kugera kuri hano bakayanyiba. God have mercy upon us. Ndagukijije rero. Sawa, turi kumwe kandi. Ariko ndagukijije. Oya, ntabyo kunyuza, wowe genda, nta kibazo. Sawa. Kwera kwera. Amafaranga yawe washakaga dore ngaya, ntaze. Ibyo utayamaze. Kandi n'undi munsi wamushenze. Tumuka ugende, ko wayambaye urashaka iki? Ko kameze gusa uyu munsi ayo uyu munsi ndarya, sinongera kuburara nk'ejo, ntabwo byashoboka. Ahubwo reka nze mpite mpamagara kuri busheri bazanire inyama ahubwo. Weza niyo telefone nkwereka ukuntu tubigenza, urumva? Fatwa nyine, fatwa. Eh boss, aka gatelefone hama ngahe? Urashaka ngahe se? Ni 5000 yonyine. Telefone yanjye umuhambirwa niyo yatanze bamwe. Reka mbwire satani. Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo.